Bya bandi b'amadeni, impamvu abandi b'amadeni, ariko hariho nzafata ngahita mutwara ikintu. None se wa munyeri ko ataje? Wa munyeri. Aramuhamagara. Iyo ni voka. Mama wawe ariko kuri gukora kuri. Mubwire ngo nutansuza ntabwo ndakudayiregitinga. Rero ubundi telefone yanjye iri kwita. Dushyire vuba vuba. Baratunaniza amazi. Ngo baratunaniza amazi. Shyira mu maguru. Kubera ko nyine nta mugore ntabwo wabyemera. Ntabwo ari nafashe. Aho wambaye inkweto. Tangira. Dushyiramo amaguru batabonera ivumbi ryageze mu maguru. Ngiye gushyiraho agasimbi se noneho. Guselali. Ageze i Kigali. Menya WhatsApp. Ariko ni ukwisetinga. None se ngo ibintu tubigiye gute? Byabaye bindi. Ibyo mbishaka. Ufunze amakara. Curuza natugira.